Uwitwa Nana ni indongozi Mitsutsu, indongozi ya Kigali, wahoze ari umumotari, ubu akaba ari umukomedi ukomeye cyane uri kwamamaza bikomeye, ndetse akaba ari kwamamaza n'ibintu biri international, dore ko nk'ubu Rujama Phone Shop yafunguye iduka cyangwa se ishami muri Dubai. Ubwo natwe dufite icyitwa Dubai Market. Urumva nyine, akaba ari gukorana n'uwitwa Nana mu mavlog, bashaka kugira ngo nyine batwike Nana nawe abone ku duceri, cyane ko nyine Killaman ubu bitameze neza, yabaye birukanye ababebi ba Nyambo bande, kandi Nana akaba nta zindi filime yari afite akina n'izindi contrat cyangwa se nawe kwamamaza, akaba rero nawe yari kumufasha. Ariko Mitsutsu ntasanzwe kabisa, utamuhaye $300 kuri 400 ntagukinira. Ayo mafaranga ntashobora kuyajya munsi, kuko nawe yarababaye, yahuye n'agahinda gakomeye. Uriya Mitsutsu yarashonje, uriya Mitsutsu yarashonje bikomeye cyane. Ndaza mbagezaho izindi update zijyanye no gusomana n'ibindi byinshi bakoze.